Association Modeste et Innocent Ami muri mwaka wa 2023 mu bikorwa yakoze harimo gufasha urubyiruko gutegura ejo heza harwo binyuze mu kurwigisha imyuga itandukanye irufasha guhanga imirimo binyuze mu bufatanye n'umuryango wa FMP mu karere ka Huye urubyiruko rw'abasore n'inkumi 40 rwari mu muhanda rwigishijwe imyuga ubu bari hirya no hino mu dusantere tw'ubucuruzi aho batangiye gushyira mu bikorwa ibyo bize aba barimo 24 bize umwuga w'ubudozi na 16 bize umwuga w'ubukanishi bw'ibinyabiziga bose bahawe ibibafasha gushyira mu bikorwa ibyo bize nk'imashini zidoda n'ibikoresho by'ubukanishi kuri inshuro tugiye kwibanda kubize ubukanishi twishimiye ko mwagiye gushakisha uko mwari mwarize mufashijwemo na Amina kunkunga ya FMP mugashakisha icyo mukora ngira ngo bari bateye inkunga turabashimira bwa mbere yo kudufasha kwiga bwa mbere twabanje kuganira ku buzima bwo kuva mu muhanda no gushaka icyo twakora kugira ngo dutsinde ubuzima bwo mu muhanda mugira umugisha wo gutoranywa mu bantu bagiye kwiga imyuga ngira ngo harimo abize ubudozi bajya kuri 24 namwe na 16 mwize ubukanishi bw'amamodoka ariko n'amamoto bibaye ngombwa mushobora kuyakanika ngirango rero mu nkunga baduteye kwiga tukabona ibyo kurya twabasha no kuriha ishuri habonetse no kuduha ibikoresho kugira ngo tujye gushyira mu mushinga bya bindi twize kuko ntabwo byakorohera kuva mu muhanda ngo uhite ubibonera ibikoresho FMP rero yatuboneye ibikoresho turayishimira aya ni amasupani imfunguzo ziva kuri 6 kugeza kuri 32 ngirango uko murebe urufunguzo harimo ahajya hafungura hano muhita ngo iki mwiza ko yitwa ngo iki muri spini spesiyali akunda gufungura kenshi amaburo ya ponyotse ahangaha ni buro isanzwe hanyuma si ibyo gusa hari na ikintu kitangwa kimugenda mufasha ko mwe muri abamekanisiye ubwo nimwe mugenda munyigisha nanjye ndabyigiraho kiba kitangwa iki ni umukono udufasha gushyira mikopo kugira ngo dufungure amaburo hanyuma akaba kitangwa iki nawe ni umukono igihe buro igera kure hiherereye utabasha kugera ubwo bashyikirizwaga ibikoresho akanyamuneza kari kose umukozi muri ami ushinzwe ubukangurambaga Uwizeye Jean de Dieu ababwira ko ari ishimwe rikomeye kuba barakurikiranye amasomo neza ndetse igihe cyo kuyashyira mu bikorwa kikaba kigeze ari nayo mpamvu bahawe ibikoresho ngo bibafashe mu ntangiriro bakamenya ko bitagomba kwibwa kuko ni ibikoresho bigezweho byiza ariko abantu bashobora kwibwa ku buryo bworoshye ubwo mbere gukoresha uko byose mugashaka gasanda kuko yari mwe tubwira ku buryo nta muntu uzabyiba ikindi nkuko mwarimo munabimbwira bababwira muti turabahagaza ariko turakeneye ko mugira ibikoresho byanyu niba muraje gukoresha gasanga ufite ibikoresho byuzuye birakorohera ikindi hari igihe unabura akazi umuntu akaba yagutira akakubwira ati urampa aya n'aya cyangwa se akakwangaza kuko ufite ibikoresho ibikoresho uko bigaragara nta kintu na kimwe kibura amaburo yose ari moto ari imodoka nk'abantu bagiye impare wabambwiye ko wabonye umuntu ubangaje gukora amamoto akagenda nabigishirizamo hari amahirwe menshi kuko nta harya profita kuko nta harya ari umumekanisiye ariko utagira ibikoresho wowe akaguha akazi nawe ukamuha ibikoresho ni umugisha rero kuri mwebwe hanyuma tubinginga nyabuna ntimuzabipfusha ubusa hari abantu bagira inzara agahita agurisha agahita acika akajya i Kigali muzaba mwihemukiye uretse ko nawe tuzahurira twazanabakurikirana ariko nawe niyo ntanagukurikirana ni inyungu zawe kumenya kwibeshaho kugira ngo tuzasubira mu buzima bwo mu muhanda ngira ngo nicyo ngicyo gihe nababwira bababwira ngo turi kumwe kandi tuzabasura tugasanga bimbyeze neza nta n'uwamenya turimo turabivuga tubisaba hari igihe hazaboneka n'ubundi bufasha ku muntu witwaye neza ntabwo mfite ariko turizera ko tumenye kubasabira hari icyo hazakorwa ibyishimo byari byose kuri aba basore bize umwuga w'ubukanishi bagaragaza ko bagiye gukabya inzozi zabo bahoranye mbere y'uko bajya mu muhanda aho bakuye na ami ifatanyije na FMP amazina yanjye Tanezi Ryayo Emmanuel aho nkomoka karere ka Huye mu murenge wa Huye yaguha na ami yamvanye aho bita Mukamatyazo baga mu muhanda nta buzima nyine mfite naba nabwifatiro ameza kumvana mu muhanda indira kwiga mekanike amezi atandatu mba nkamaye ibikoresho nami ntangiye kubikoresha umusaruro nk'uko nabyize urakoze njyewe nitwa Manirabaruta Emmanuel njya guhura n'umushinga bita mi bisa nkaho nawe naravuye mu rugo nyine ntakibana n'ababyeyi
nyuma nyine nza kubona amahirwe ngwaho nanjye banjyana kwiga mekanike baranamfasha amenyera icyo kurya amenyera buri kimwe nanjye niga neza none bigeza naho bampa ibikoresho nkaba ngiye kujya mu kazi kandi nkakajyamo nishimye nashyizeho umwete ubwo nkaba nizeye ko kandi nzabikoresha neza nta gihunga naki nanjye nkitwa umujyambere nk'abandi nkiteza imbere nk'abandi icyizere cyanjye cy'ejo hazaza gihagaze neza kubera ko mbonye ibikoresho kandi bimpesha n'akazi bityo ndabashimira ndoto ufite n'izo kuzaba umujyambere nk'abandi nanjye nkabona amafaranga amazina nitwa Ndagijimana Nasa abantu rukabo ihuye mu murenge wa Ruhashya mbonye ne kera nari mbaye mu buzima bugoye nirwa nibongera nyine nkumva yuko cyanjye nyine yari ukwibera uko nguko nyine ubwo ari bwo buzima naje kugira amahirwe rero mbona umuterankunga Ami ifasha kuwushyira mu ishuri ndiga irandihirira buri kimwe cyose igera naho nyine baduhaye ibikoresho kugira ngo tube twakora natwe tuzabashe kwiteza imbere kandi turanabashimira cyane ejo hazaza hanjye ndumva ari heza kuko umuntu iyo aguhaye ibikoresho ngo ugende ukore abagushakiye ubuzima akazi ndagafite ubu bikoresho kuva nabibonye akazi karahari icyerekezo ni cyo kuzakora nkatera imbere nanjye nkazagira indi undi nzafasha umuhuzabikorwa wungirije muri Ami unashinzwe imari n'ubutegetsi Ndayisaba Eric yabasabye kuba inyangamugayo mu byo bakora byose kugira ngo abo bakorera babagirire icyizere nk'imwe mu nzira izarushaho kubazanira abakiriya mubona abafite amagaraje hano mu mujyi nabo nkugira ngo batangiye buzuye bahita bajya mu igaraje batangiye gukora buri wese ajya ku muhanda ushaka mu akazi gake gake akagenda yiyungura akaza kugera agashinga igaraje rye ni ukuvuga ngo namwe mu bitekerezo byanyu mushyiremo ko muzashinga amagaraje yanyu cyangwa mukaba mufite amaseta yanyu azwi kubera ko hari amazina azwi bakajya bavuga ngo tugiye kwa runaka nk'uko bavuga ngo tugiye kwa runaka kubera ko yagaragaje ko abishoboye kuko mwabyize rero mubikunze kandi ikaba ni nk'isuka tubahaye kugira ngo mujye mu mujyi mwiza sibyo ariko ntabwo muzategereza ko bongera kubongera ibindi ahubwo ni ukuvuga ngo mujye mugende mwongera mushyiramo ibindi nk'uko nababwiye ngo hari agasanduku wakagombye kuba ufite ako gasanduku hari ibitangiriyemo ntabwo bigomba kuvamo ahubwo akomeza kugenda mwongeramo ibindi ajya mu bindi ajya mu bindi kuko ibingibi ni iby'intangiriro sibyo hanyuma mugashakisha nyine imibereho hanyuma mu mikorere yanyu mugarangwa n'ubunyangamugayo utazagenda ngo ujye gukorera umuntu ukamwiba amapiyesi sibyo icyo ni ikibi ko gituma ahubwo na bwa bundi bwawe bari wabonye ibihugura ahubwo ni ukuvuga ngo umuntu uje kugukorera muri serivisi nziza niba utabizi utabishoboye umubwire ati ntabwo bishoboye witabaza abandi sibyo witabaza abandi bagufashe cyangwa banakwigishe mwize gukanika imodoka ariko ntabwo bivuze ko muzakanika gusa amamodoka sibyo umuntu agenda arushaho kugenda yiga niba ari mekanike ni mekanike ukiga gukanika imodoka umuntu yazana n'igare ukaba wanarikora kuko n'amafaranga yazana moto nayo ukayikanika kubera ko nayo ni amafaranga ukagenda urushaho gufunguka gake gake kuko buri ibyo mwize mu ishuri ni nka teori ariko hari ibindi muzigira mu kazi ya puratike rimwe na rimwe byakunanira ukabwira n'abandi bakavuga ati aka kantu ko karaniye kugasobeka gasobeke gute gashyiremo gute ugafungure gute ariko mukirinda kwangiza ibintu by'abandi ni ukuvuga ngo hari ibyo bita kubaka izina mbere ntabwo ushaka amafaranga cyane ahubwo ubanza gushaka karite cyangwa gukora ibintu byiza noneho kubikorera abantu beza uyu munsi ndakurangira uzandika ninde wagukoreye ni runaka ugasanga umaze kuba ikirangirire kubera ko ubikora neza noneho n'aya mafaranga ukagenda aza sibyo si bamwe mu mukorera ubuntu ariko ibintu nimubikore neza banabahe n'amafaranga ariko ntimukajye ntimuzakore ngo mukore nabi ku buryo umuntu yakwijije utavuga ngo runaka yankoreye nabi yaransondetse mukaba hari igihe bajya baca umugani ngo abafundi bose ngo ngo babyara n'umwe kubera ko bakora nabi oya uwo muco mugomba kuwureka kandi ni FNP twishimiye ko mwize mukamenya kandi turabasabira n'umugisha kugira ngo ibi bikoresho bizabyare amafaranga
Impanuro urubyiruko rwahawe niruzishyira mu bikorwa neza bizaruteza imbere ku buryo mu myaka iri imbere aribo bazaba ari ba rwiyemezamirimo bakomeye. Aba bateye inkunga nabo aribo Amina FMP nabo bazagira ishema ry'uko batanze umusanzu wabo mu kurerera igihugu kandi uko ubufasha n'inkunga bigenda birushaho kwiyongera n'umubare w'abigishwa imyuga uzagenda urushaho kongerwa.